ejo bundi bicye na kane umuntu azakakirira ijo z'iryunda kica umwana kica nyina kica utwita yakica nyirasinge kica nyina waba bose urumva ibyo bintu wowe iki gihugu cyacu cyarapfuye igihugu cyacu twagize amahirwe uriya twagize amahirwe muri 94 hari ibintu byinshi byahindutse kandi ubona tutazasubira inyuma igihugu cyagenda kigana aheza hahandi twifuzaga ariko muri modernite ibyo rero iyo ariko iki gihugu cyaje kuzanzamuka cyazanzamutse binyuze mu maraso y'abanyarwanda benshi ariko iyo cyarazutse cyari cyarapfuye cyarazutse